Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energy. Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyite. Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Kiza kuri mwe mwese mukomeje gutega matwi ni radio radio kitegererezo radio irimo kumvira ku mirongo yacu gitandukanye aba kuri 88.8 bicumunane FM kuri 90 n'ibice bitatu cyangwa se kwijana na 7 n'ibice bitatu aho waherereye hose mu gihugu ukaba wabasha kutwumva gatanu ku kandi ariko kandi n'abari hanze y'igihugu ntago bigarukira aho ngaho kubera ko ushobora no kutwumva ukoresheje y3@energy.rw bashimira kuba mwaramukanye na radio yacu mukaba mwaramukanye natwe mukaba mwazindutse muri mu gukomeza kumva ibiganiro byose uyu munsi rero muri aka kanya twinjiye mu kiganiro Café Energy ikiganiro cyokera ku mateka y'abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze hanyuma bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu yumvuze ku mu mibereho yacu duza tugaruka mu kubaho ubuzima kwa kundi ubaho umvubayeho neza umvubayeho mu buryo nyuma yo guhumeka hari nuko ubugomba kwishimira ubuzima ubayemo rero ngo ibanga ry'ibyishimo ryo kugira ibyishimo muri ubu buzima cyangwa se muri uku kubaho kwacu ni ukubaho ukurikije uko ubitekereza ba wowe kandi ntukagerageze gushyiraho ibipimo by'ubuzima bwawe ushingiye ku bipimo by'ubuzima bw'abandi cyangwa se ibipimo by'imibereho y'abandi kandi ngo ntuzigere witega ko n'abandi nabo bakwiriye kubaho nkawe nguvuge ngo niba uyu munsi muturanyi wanjye yaguze agatenge gashya nanjye reka njye kudodesha bibiri kugira ngo nkunde ngaragaze ko mbayeho mu buryo bw'ibyishimo kubaho neza rero nuko cyangwa se kubaho mu byishimo kubaho mu buzima buguhe icyo wakenera cyose ndetse bikazagera nubwo n'abagukomokaho nabo babona buri kintu cyose muri iyi si ibi nibyo bintu uramuse ubajije umuntu uti niki wifuza muri iyi si yakubwira ngo nifuza kubaho neza nkifuza kubaho mu byishimo nkifuza kubaho mu buzima bumpa icyo nakenera cyose ndetse bikazagera nabo bikazagera no kubankomokaho icyo nicyo gisobanuro cy'umuntu wese wabaza ngo wifuze iki muri ubu buzima kugira ngo tubigireho rero bisaba ko dukora ndetse rwose tukanakora cyane tugakora kwa handi uvuga ngo reka nkore mbone ibyinshi ninjiza mbashe kubaho mu buryo ne mu byishimo mbashe kubaho mfite icyo mpa umubiri wanjye n'imibiri y'abana banjye cyangwa se umuryango wanjye birumvikana ko dushobora kwisanga dukora ibintu bitandukanye bamwe tukaba bahanze abandi tukaba abanyamakuru abandi tukaba abanyonze abandi tugakora mu biro mu nzego zitandukanye abandi tukaba barimu abandi tukaba baganga abahinzi aborozi abakora mu nganda mbese tugakora imirimo itandukanye birumvikana ko tuba turimo twese kugerageza kureba ko twabona ubuzima hari icyiciro ntavuze muri aba ngaba abo ntavuze ni abayobozi cyangwa se abategetsi iki ni ikindi cyiciro cy'abantu abayobozi cyangwa se abategetsi muri rusange iyo tuvuze umuyobozi duhita twumva umuntu ufite ikintu ibintu ayobora ni ukuvuga ashobora kuba ayobora abantu cyangwa se ayobora ibindi bintu kuko nk'umuyobozi
abibaho kushobora kuyobora ibintu runaka ukaba ushinzwe nko kuba basi navyita nk'iki ushinzwe nko kuyobora imizigo ufata imizigo ukayirinda ukayisigasira bakabanyira baje kuyifata igihe uri umuyobozi cyangwa se umutegetsi w'ibyo bintu biraho ngaho bitagenda uyu muntu tuvuze nuhagarariye abandi mu kiciro runaka cyangwa se abari mu mwanya runaka hari benshi rero babona amahirwe yo kuyobora cyangwa se kuba abategetsi ku bandi bantu bagahita batangira kubonamo inzira yo kwikubira cyangwa se yo kuvuga ngo ibaye inzira y'ibyishimo yo gushakisha ubuzima n'ibyishimo mu buryo hari naho ushobora bashobora kwisanga bari kwambura abandi utwabo twari tubagenewe kugira ngo bo barashobora kugira ubuzima buhenze ugasanga bari gukunda icyubahiro cyane kurusha inshingano bahawe ndetse n'ibindi igihe cyose ubonye amahirwe jya wiga kubaho nk'ayo mahirwe urugero nk'ayo mahirwe yo kuyobora yafata nk'irembo ubonye ryo gucamo ugana mu rugo ahantu hari umuryango kwinjiza mu nzu sinzi nimba aka kantu kumvise igihe cyose ubonye amahirwe yo kuyobora abantu cyangwa se kugira ijambo ugira ku bandi byafata nk'amahirwe yo kwinjira mu irembo iryo rembo rikakuganisha mu rugo muri urwo rugo ukaza gusangamo undi muryango ukwinjiza mu nzu mbese biragusaba byaba ari nk'ahantu hatatu ugomba guca mu irembo iryo rembo rikakugeza ahantu mu rugo muri urwo rugo ukahita ubonamo undi muryango kwinjiza mu nzu ni benshi batekereza ko kwitwa umuyobozi ku rwego rwisumbuye ari ibintu bita bituma umuntu asezera ku bukene mu gihe yaba yarasanzwe nta mitungo afite ihambaye agatangira kubaho akoresha ububasha afite mu kwigwizaho imitungo ndetse no gushaka kubaho ubuzima gushaka kubaho imibereho igendanye no kuba umushahara we nibura agatangira kumva ngo okay uziko hari nk'abantu babona akazi kaba ngo mpembwe 1500 ariko buriya injyahuro n'izajya intunga 1500 nge sinzayakoraho tu tekereza ugiye mu kazi utekereza muri ubwo buryo icyo waba urimo gukora cyose kavuga mpembwe amafaranga runaka ariko ayo nzajya injyahura ayi injyahura ayo nzajya ncisha ku ruhande utwa misiyoni n'udukini two tuzantunga nzakora ibishoboka byose batwo tuntunga twonwera mu kabare two nambaramo ibindi 1500 cyangwa se ayo mpembwe azankorera ibi nibi nibi nibyo ubugomba kuzigama ariko se uhazigamye mu byo ukora niyo wemerewe guhembwa bitandukanye nibyo ariko reka tugaruke ku buzima n'amateka byo hozo umukuru w'igihugu cya Irigwe yitwa Jose Mujica Alberto Cordano wayoboye iki gihugu kuva mu 2010 kugeza muri 2015 akaba afatwa nk'umuperezida wabayeho mu mateka y'isi w'umukene kurusha abandi reka nk'ikazo wahisemo kumva Neju Radio radio cyitegerezo yumvikanira kuri 88.8 93.3 ngeretwa nkindi Patrick uyu mugabo Jose Mujica yavutse tariki ya 20 Gicurasi hari mu gihumbi kimwe 1934 avukira i Montevideo ni muri Irigwe papa w'umubyara yitwa Demetrio Mujica naho nyina akaba yitwa Rassi Coronado Cordano azwi mu buzima nk'umuperezida wabayeho ubuzima bwose arangwa no kwicisha bugufi kurusha abandi arangwa no kubaho ubuzima bwe ise yari umuhinzi yapfuye mu 1940 ubwo Jose Mujica yari afite imyaka 5 yonyine urupfu rwa papa we ngo rwaje rutunguranye bituma umuryango wabo ubaho mu buzima bugoranye bw'ubukene Mujica uyu nguyu akurira mu bukene koko ubuzima bugoranye rero cyangwa se bugoye bwatumye atangira gushakisha uko abaho akiri mutoya mbese gushakisha uko wakwitunga afite imyaka 13 gusa nibwo yatangiye ibijyanye no kujya siganwa ku magare aho yagendaga yitabira amarushanwa atandukanye kugira ngo nibura abone ibitunga umuryango wabo ariko ngo yaje kuyagarika afite imyaka 17 ahagaruka ibijyanye no gukina umukino w'amagare mu busore bwe Jose Mujica yari yaranzwe no kugira uruhare runini mu gushaka impinduramatwara mu gihugu cyabo hanyuma mu gihumbi 1966 yaje kwinjira mu mutwe wa MRN umutwe witwaje intwaro wari ugamije impinduramatwara wari watewe inkunga ni donc washakaga impinduramatwara muri Kiba uh,
hanyuma batewe inkunga n'impindura matwara yarimaze kuba muri Kiba na baravuga ibyabaye muri Kiba kubera iki bitaba ni wacu muri Irigwe hanyuma nyuma y'imyaka itatu ahita yobora itsinda ry'inyishyamba za MRN hanyuma birangira bigaruriye umujyi wa Pando. Mujimshi 1970 Jose Mujika yafashwe n'abapolisi inshuro esheshatu zose ubwo yari mu kabari ka Montevideo ariko ararokoka nyuma yo kuraswa amasasu agera kuri atandatu mu buryo bw'igitangaza rwose ndetse aranabacika icyo gihe ntiyatabwa muri yombi. Icyakora nyuma yango yongeye kuza gufatwa mu mwaka wakurikiyeho atabwa muri yombi ariko ntiyatinda muri kasho kuko yese aturukana n'abandi bantu bagera ku ijana bari bafunganywe nawe muri gereza ya Punta Carretas ahantu ngo bacukuye umwobo muri gereza bawusohokeramo baracika baragenda. Hanyuma mu gihumbi 1985 hamwe n'abandi bagororwa barwa mu bihumbi Jose Mujica yavuye muri gereza yashingiwe hashingiye ku itegeko ry'imbabazi rya Perezida Julio Maria wari Perezida wa Irigwe muri icyo gihe. Hanyuma rero atangira gukora ibijyanye na politiki agenda azamuka mu ntera aza no kutorerwa kuba depite mu matora rusange mu gihumbi 1994 hanyuma mu gihumbi 1999 ahinduka umusenateri. Mu mwaka wa 2005 yagizwe minisitiri w'ubworozi ubuhinzi n'uburobyi abigirwa na Perezida Tabale Vasquez. Yakomeje kuba minisitiri kugeza abaminisitiri bahindutse muri 2008. Muri 2008 rero ngo yaje guhita yiyemeza kuba perezida ku mwanya umukandida ku mwanya wa perezida nyuma yo gutsinda uwahoze ari perezida yitwa Louis Lacalle Helela ndetse no gutsinda amatora ya 2009. Mujica yarahiriye kuba perezida wa Irigwe tariki ya mbere Werurwe 2010. Yakunzwe cyane n'abatari bake muri rubanda kubera imyitwarire ye myiza kandi yoroheje yari perezida uzwiho kuvuga ururimi rw'abaturage mbese yavugaga ururimi rw'ikinyayirwe ururimi rworoshye ururimi umuturage yumva ashaka kumva ntago sinzi ukuntu nabisobanura mbese yabashaka kumvikana n'abaturage be. Akimara guterwa kuba perezida rero yahise akemura ikibazo cy'amakimbirane yaramaze igihe kinini hagati ya Irigwe ndetse na Argentine mumbabarire Irigwe na Argentine bari bafitanye amakimbirane amaze igihe kinini ariko kubera kwiyoroshya ngo yahise atekereza uburyo bwa mbere ahita akemuramo y'amakimbirane. Bimwe mu bikorwa Perezida Jose Mujica yakoze ni ukwemeza ukugurisha kwa marijuana cyangwa se ikibwebwenge cya marijuana ko bigenda bigomba kugenzurwa na leta kugira ngo bikomeze kugenzurwa n'abikora ku giti cyabo rimwe na rimwe bakaba bashyiraho ibiciro cyangwa se bakaba bikoresha mu buryo butemewe. Ikindi kindi kintu atazibagiranaho ni uburyo yemeje ibijyanye n'ishyingiranwa kubahuje igitsina mu buryo butunguranye rwose yahise yemeza iri tegeko. Uyu Jose Mujica yagizwe perezida w'umuryango w'ubucuruzi umwaka umwe mu 2011 anaba perezida w'umuryango umwe bw'ibihugu bya Amerika y'Epfo kuva 2014 kugeza 2015 ari naho yavuye ku butegetsi nka perezida. None ntabwo ati ngiye rero mbaye mbasigiye ubutegetsi bwanyu. Bivugwa ko yanze itegeko nshinga ko rihinduka ngo abashe kwiyamamariza manda ya kabiri ya perezida ibyafashije Tabale Vasquez gusubira ku mwanya wa perezida mu matora yakurikiyeho yo muri 2014. Manda ya perezida Jose Mujica yarangiye tariki ya mbere Werurwe 2015. Hanyuma muri 2012 perezida Mujica yatorewe guhabwa igihembo cyitiriwe Nobel yagiye ahabwa impamyabumenyi zihanitse mu bihugu bitandukanye ariko iyikomeye cyane yahawe ni yitwa Grand Collard. Yayiherewe muri Paraguay 2010 ahabwa ibihembo bigiye bitandukanye nko muri Mexico 2014 yahawe igihembo cyitwa Order du Isaac Egor 2014 none yahawe igihembo cyitwa National Order. Uyu niwe mukuru w'igihugu wabayeho mu buzima bworoheje wabayeho mu buzima bwo kwisanisha nawe ubwe. Muribuka amagambo nahereyeho mvuga mu nkitangira ikiganiro ibanga ry'ibyishimo ni ukubaho ukurikije uko ubitekereza wawe ubwawe kandi ntukagerageze gushyiraho ibipimo bishingiye ku bandi kandi ntuzigere witega ko abandi babaho nkawe.
aya magambo yavuzwe n'umu president witwa Jose Mujica twa turimo tugarukaho. Ibi yabisanishaga no kuba yaragendaga mu modoka ihendutse ifite agaciro k'igihumbi na magana ane cy'amadolari, n'ukuvuga ngo yashyize mu manyarwanda ntiyarenga miliyoni ebyiri n'igice. Yanze kuguma mu ngoro ya perezida cyangwa se kujya gukoresha serivisi z'abakozi baho, ahitamo gukomeza kubaho mu buryo busanzwe, aho yanze n'uburinzi bukomeye buhabwa ba perezida. Ahitamo kujya arindwa n'abapolisi babiri gusa n'imbwa ze eshatu, harimo imwe akunda cyane yitwaga Manuela. Ubutegetsi bwe uyu mu perezida yarangwaga no gutanga 90% by'umushahara we wa buri kwezi ku bakene bo muri Irigwe, aho yahembwaga 12,000 by'amadolari ku kwezi, agakuramo 90% by'aya mafaranga akayashyira mu bigo bishobora gufasha abakene. Ntiyitaga ku byo kugaragara neza, kwambara neza, ibyatumaga bamuvugaho byinshi ngo we ntabwo yabyaga abyitaho. Ikindi azwiho ni uko yarayoboye manda imwe yonyine, kuko ubwo yirangizaga muri 2015 yanze kuyongera kwiyamamaza ngo aterwe indi manda, cyane ko abanyayirigwe bamukundaga cyane, gusa we ngo ntabwo yabikozwaga. Uyu mugabo azwi ku kazina ka kabyiniro ka LPP, ni ukuvuga umuntu wita ko atemera Imana. Ese ibingibi tuvuze n'ibindi byose tutaronduye muri iki kiganiro kora kari kigufiya, bishobora bangahe kubaho wabaho ubuzima bukwemerera kuba ubaye mu mibereho, cyangwa se mu buryo bukwemera kuba wagera kuri byinshi, ugeraho mu bijyanye n'ibyishimo, kwishakira kugenda mu modoka zihenze, kubaka inzu zihenze, kugira mbese hari imibereho ushobora kugera bitewe n'impamvu runaka, ariko kubaho ushobora kubyigoma mu bwo kugira kubwo kugira ngo umutima nama wawe ukomeze kubaho wumva unyuzwe n'ibyo ufite. Birashoboka ko ngewe naba ntandukanye nawe, ngewe ndifuza kwenda kubaho muri ubwo buzima buhenze, nkanjye ngenda mu duka zihenze, mba mu nzu zihenze, ngibintu bihenze, ibintu byose birashoboka ko ari byo byaba bimpa amahoro. Ariko wenda wowe kuri wowe uri mu kutwumva, birashoboka ko wumva ko ugira ibyishimo ari uko wafashije abakene, ugira ibyishimo ari uko wibereye kumwe n'umuryango wawe muri mu murima, murimo guhinga, uri kumwe n'umugore n'abana, ugira ibyishimo ari uko urimo kureba inka zawe cyangwa se ihene zawe ziri gutambagira imbere aho mu ifamu rwose uri kure agira. Birashoboka kugira ibyishimo ari ukubona umushumba wawe arimo kuvuruganya yahumuza akakubwira ati yakira. Mbese ibishobora gutuma tugira ibyishimo biratandukanye, niyo mpamvu nkubwira nti ibanga ry'ibyishimo mu mibereho yawe ni ukubaho ukurikije ibyo wowe utekereza ube wowe ubwawe, kandi ngo ntukagerageze gushyiraho ibipimo bishingiye ku mibereho y'abandi. Ugerageza kubaho wumva utiteze ko abandi nabo babaho nkawe, mbese wige kwakira ibyo usabwa kuba wagira kugira ngo ibyishimo byawe bikugereho. Niyo mpamvu uyu Jose Mujica atwibutsa kubaho ko kubaho neza ari ukubaho ubuzima bufite ubuzima bwawe bw'umwihariko udasangizwa n'abandi. Iri ni isomo rikomeye cyane ukeneye gutekerezaho, bitandukanye no guharanira gusanisha imibereho yawe n'iya mugenzi wawe, kandi nta kintu bikumariye ugasanga wigize indakorwaho uri umuntu udasanzwe, urashaka kubaho nk'umuherwe kubera ko wumva ko ari byo bizatuma isi n'abantu babona ko hari icyo wagezeho, nyamara ukirengagiza ko uko inkende irushaho kujya mu bushorishori ari nako irushaho kugaragaza ubwambure bwayo. Yego, nibyo wenda ufite amafaranga cyangwa se uri kuyashaka, ariko se amafaranga niyo azatuma uhindura ingendo, niyo azatuma uhindura indyo, niyo azatuma uhindura intaho ugamije kwisanisha n'abandi? Nibyo kubaho neza nicyo buri wese muri twe aba yifuza, twese twifuza kubaho neza, ariko se kubaho neza wigana ingendo y'undi mu mibereho bizatuma ubaho ubuzima bw'umunezero wawe? Niba umuturanyi wawe yaguze akaboga ikiro kimwe, nawe uwe urakonkotse ukonkubakanye ibiro bitatu ngo urashaka kumwemeza, ngo urashaka kumwereka ko nawe inyama uzirya? Niba uwo mukorana yaguze igitenge, nawe ugiye kuguza mu itsinda kugira ngo ukunde udodeshe?
niba warabaswe nibyo rero tangira ushake uburyo wabicikaho ukora igikwiriye wowe urimo kunyumva nubwo waba utari umuyobozi nubwo waba wikorera cyangwa se ukora akazi gasanzwe nubwo mu mibereho yawe ibyo twagarutse muri iki kiganiro bikubera urugero rwiza rw'ibyo wakora kugira ngo ubuzima bwawe buse neza ndakwibutsa ngo ibanga ry'ibyishimo nuko ukurikije uko ubitekereza uko witekereza ube wowe ubwawe kandi ntukagerageze gushyiraho ibipimo bishingiye ku mibereho y'abandi ikindi ntukitegeke abandi nabo babaho nkawe ikiganiro cyitwa Cafe Energy ni ikiganiro ngaruka munsi kuva kwa mbere kugeza ku wa gatanu guhera ku isaha y'isaa 12 n'igice kugeza ku isaha y'isaa 1 Nshimira barimo Rwima Chachari wa Mayor Olivier Drone Jimir ku Ruhango Emma Official Manuzi Samuel Origene w'Inyamagabe number 1 Patrick Jerome byarakunze musabye Imana Theogene Uela Anesika Buga Fidel Bileme Silaji Lokoki Magasalenda Emmy nabandi nyitwa Nkindi Patrick Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byawe. Cafe Energy.